Reka mbashimire mwese mukomeje gukurikirana Eagle Magic TV. Tugeze muri cya gice cyacu cya kabiri cyo kuvuga kuri Lake Kivu. Ubwa mbere twari twavuze kuri parike y'igihugu y'Ibirunga iherereye mu karere ka Musanze. Muri kumwe nanjye Niyonshuti Cedric. Iyi ni Eagle Magic TV, kandi subscribe, share na comment kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu uko bukeye n'uko bwije. Reka dutangire. Ntabwo bisa kuruhukira ku kiyaga cya Kivu kiza ku mwanya wa gatandatu mu bunini muri Afurika. Uwatembereye aha aba yitegeye ibirunga mu mahumbezi y'imisozi miremire agize akarere ka Afurika y'Iburasirazuba. Niho hantu heza cyane hari amazi hambere mu Rwanda wasohokera. Hari amahoteli meza kandi ari ku rwego mpuzamahanga arimo nka Serena Hotel. Kuruhukira ku mucanga waho, koga amazi yaho cyangwa kuhafatira akarahure wose akazuba, wumva amahumezi aturuka mu kiyaga n'ibindi byiza bya Kivu byagufasha kurangiza weekend yawe neza. Muri kino gice cyacu twongere tuvuge kuri City Tower, inyubako ndende mu mujyi wa Kigali. Benshi mu basura Kigali batayiherutse bavuga ko uyu mujyi ugenda utera imbere cyane. Baravuga ko batungurwa cyane n'inyubako nyinshi nziza zigenda zirushaho kwiyongera muri Kigali. Kigali City Tower ni wo muturirwa musumba zose muri Kigali, ukaba ufite inyubako 18 zigerekeranye kandi ukaba ari mu nyubako nziza ziheruka kubakwa vuba. Ku banyakigali benshi nta gishya babona mu gusura uyu muturirwa, ariko ku batuye mu ntara cyangwa hanze hari impamvu nyinshi zituma baza kuwusura. Hari impamvu nyinshi zituma uhasura. Habamo inzu yerekana filime ku buryo bugezweho bwa 3D na 5D, ku buryo wasohokeye n'umukunzi wawe byakubera urwibutso rwiza. Hari ahantu hanyuranye heza hafatira amafunguro ateguranywe ubuhanga. Ku bakeneye serivisi zinyuranye zaba iz'amabanki, guhaha n'ibindi, muri iyi nyubako hakoreramo banki ya Kigali na Kumata n'abandi baguha izo serivisi ukeneye ku buryo bwihuse kandi bunoze. Na Niyonshuti Cedric, iki ni igice cyacu cya kabiri tubabwira ahantu heza nyaburanga mu Rwanda. Iyi ni Eagle Magic TV, subscribe, share na comment, ndetse tubana mu biganiro byacu uko bukeye n'uko bwije. Ciao ciao.